SINJYE, UYU NINJYE. Zibiti, ibintu bimeze Nese bose bambabariye mu kamp basi rindazi ry'ijana ryonyine gusa munsayidire kwe kwese irindazi rimwe rya gutunga n'iminsi 3 bro nta kibazo ariko munsayidire nta kintu biro none suba hano ni hubu ni hano nibera kabisa none ko dufashe umuzene kabisa akira kumva so nayi ni so amazi yikingane niho wibera se niho wibera ubuzima nibwo wiberamo buri munsi ubuzima bwawe ariko twabuhindura bro cyo kumugura icyo twabuhindura twagusiga ku muhanda nk'umukinnyi wambaye ibyatsi ubuzima ntiwakemera ko buhinduka ubuzima buremera ko buhinduka tubuhinduka ubuzima turabuhindura humura we humura birahinduka binebye cyo kumugura ibyo reka tumufashe cyo kumugura ibyo ariko se gahunda zangaza zimeze ziti abaseriveri banga abakira turaza tukicara nta no kuza kutwakira ngo tubaze ati bimeze bite urumva biba bimeze bite gahunda zanga semeze rwose commande igihe nayikoreshereze reba we seriveri yes ariko nkamwe gahunda zanyu ziba zimeze ziti abakira turicara ntimuze ngo mutwiteho nihangane ndakora kimeze n'ibishanete ibishanete n'ibyo baba bagutumye ibimeta byose wagiye ukashuka kamuri yambaye ibintu bigezweho nihangane mbibaza nako nta kibazo nibihe genda zari byo kurya nta kibazo cyambe n'ibiryo ibimeta gusa bazanye hano kirambaye ibintu wagira ngo ni bya bindi bazirikisha imbwa gahunda nazo zimuseriveri boss wa hano ndaje mushaka gahunda zingiye ahantu hose n'ikiro ndaje nshake boss wa hano man ngiye iyi restaurant ndaje nshake boss uramuzi se ngiye kumushakisha abaseriveri n'abara yarabakuyeho yorere cyangwa niba bikiviri iwabo mu cyaro nta gahunda abantu baba barangiriye Kigali kuzanira ibiryo yambaye ibimeta baramenya gahunda z'i Kigali ko zikorwa ubuse kuko reba amasaha 3 umuntu ategereje no mba mfite gahunda nyinshi cyane mba nkeneye no kujya gukina bana ni boss hano ndaje gushakisha ndabona ageze kiranga ase boss ni ubu bakiriya boss wawe wimbwira nimero ze boss ndazijya boss wabamwihangane ndazijya boss wabamwita munyihangane abandibwire boss munyihangane n'abandi najyanyeweho gatuma n'umuntu atagira tuma n'umuntu atayigirira harimo inyama se akoso abakene babayeho gutera ya nk'iki giporezo we ariko abakene ubu ngubu wamugana ngo waba babayeho gute baba babayeho gute abakene bagamba ni sose wa nari nshonje kabisa gahunda z'ikigihe z'aba aka kangure kukumva aso abakene babayeho gute shaka sinzi uko
gusa mwe murabona amagambo mufite mwebwe abantu bishwe n'inzara mwe murimo muravugira ku none se no restaurant sinzara isigaye yica nk'imyumba none se no restaurant oya none se no restaurant babuza abakiriya kundi ko mbona mwambaye rinete nk'ibirara we babo apekina no gunye uretse ko twishira ibyo byacu dushaka kubidukora twishira ibyo byacu nese no restaurant ntabwo temewe umukiriya kuzaza bajya kwirira akanya kirimo bitwara ukasha n'undi abakene duhora tubagiye mwaheremo mufite utubambo duhora tubafasha kandi tubahari bande mufasha mwebwe babakene mushonje inzara ari yose kwa bugabo bw'inkirabwira Sungu genda woza kudukora ku buryo byacu ngo twishyuye gusa iyi nyama we basera kangahe muze ngo ahantu sino nyama inyama mwana na base ndya kanyama konyine mwana kabaye nta kanyama konyine urabona twishyuye stop bro stop sana apeti bro uzi ikintu kijya kucyoro ukwemeza mu muririmbiro no mutera pe bari bane bishwe n'inzara ku muhanda mwebwe mufite utubambo muri baraguza gusa ngo muraba bose UYU SINJYE UYU NINJYE UYU SINJYE UYU NINJYE Sasa rero uriyumva gute nyuma yo kuba umaze kurya ukaba umaze kwambara ukurikije ahantu wari uryamye n'ahantu none uhagaze urumva ubuzima bwawe buhagaze gute muri aka kanya ukuri mbabwije ukuri murakoze pe murakoze ari mbayeho nabi ndya rimwe nabwo nkazongera kurya nyuma y'indi minsi nk'ibiri itatu cyo kwambara mwayibonye cyari cyarancikiyeho ariko walayi muri ukuntu mutumye ukuntu nzi hari abandi bantu rero baba mu buzima bwo ku muhanda nka kuriya ariko batazi ko ubuzima bwabo bwahindurwa n'abantu b'abanyamideli nkatwe urabona ngende umunyamideli uyu ni umunyamideli nawe wabaye umunyamideli kuko winjiye muri groupe urabona ukuntu usa niki kintu wabwira uyu mugabo wabikoze byose wakuye igitekerezo mu mutima we akavuga ati ngiye uyu muntu reka mufashe muhindurire ubuzima n'abandi babera isomo noneho baze bamuhe n'akazi kurumva yambika abastari arahostinga ufite video ufite filime aragufasha niki wabwira n'abandi bantu badukurikiye muri aka kanya bashobora kuza bakareba no mugabo Olivier nyine akabahindurira ubuzima ngewe Olivier ndagushimira nuko wallahi wankuye ahantu ntabasha kwikura kandi umutima mwiza ugira kabisa uzawugumane utumye nse neza nanjye nzajya ngenda nako sino kugenda mbivuga ahubwo abantu bose muze Olivier nabambike no fashion design mwiza ndabizi muzataha mwishimye amakwe birori. Okay Olivier gira ikintu ubwira abantu gira ikintu ubwira abafana bawe ndabizi ko ufite abantu benshi bagukurikira ndabizi ko wambika abastare nanjye turakorana simbyirengagije ariko gira ikintu ubwira noneho abantu bajyaga bavuga ngo Olivier aratubeshya gira ikintu ubwira n'abakunzi bawe muri rusange n'abandi bantu bifuza kwambara fashion designer yawe Olivier bagiye no kuri channel yawe byose bibabwira. Urakoze cyane Fabulous King uko mubizi ni Olivier TV channel yanjye ibintu byanjye byinshi mu mbuga nkoranyambaga za TikTok Olivier IG nkoresha Olivier kuri uyu munsi rero ikintu twakoze noneho twambitse umuhungu bita Chris twamusanze mu buzima bubi byatari ahantu twamusanze aryamye ari wenyine yihebye ubuzima busa nkaho bwamurangiranye. Chris urabona ukuntu ari gusa uyu munsi ukuntu uri gusa ntuzongera gusa nkakuriya muri akanya wambaye n'izuberewe muri ikintu kingenza ngewe no kuba ngomba kwambika abantu bagasa neza. Iyo mbonye umujene nkawe ungana gutya turi mu rugero rumwe ariko nkakubona usa muri iriya shusho birambabaza
nyine kuko ubona usa neza uri kwitara waka nk'abandi. Ubu ngubu aka kanya umuntu akubonye wese yagutinya kuko ari kukubona uhagaze amafaranga urasa neza. Ubuzima bwawe bugomba kujya ku murongo. Ugomba kujya ku murongo kandi ugomba guhindura ubuzima bw'abantu bagenzi bawe bazakubona bazabona ko wahindutse. Nawe bagomba kuva muri ubuzima bagamo. Nkanjye rero ndashimira abantu badukurikirana buri munsi. Ibyo dukora ni ibintu birenze kandi umwanya wawe duha udukurikirana ni ikintu cy'agaciro cyane. Nagushimira wowe ubasha kuma umwanya imbuga zanjye zose kuba uziha umwanya ukajya kureba ibintu byanjye dukora. Njye na Fabulous King ni ibintu bikomeye cyane kandi biragora ubona niba duteranya imyenda imeze gutya, umwenda wari igitambaro ukavamo umwenda ubasha gusa gutya, ni ibintu birenze. Uwo mwanya rero turawigomwa tugakora ibintu birenze kugira ngo duhindure ibintu by'imyambarire. Abantu bambara nabi bikambabaza nkavuga ati se buriya bambikana abandi ubundi kandi mwumva bari kuvuga bambaye neza barabashuka. Orviston njye ubikora abantu Kanombe Sire niho nkorera njyewe. Fabulous uyu mujene wanjye uramubona ute? Mujene ikintu mbona cyo niwe musore wambaye n'abahanzi bareberewe banatinye wowe banatinye t-shirt y'icyatanu kuri stage kandi ubona umujene wakwambika ntago babizi. Ntago babizi bari kutubona dusa gute. Reba ukuntu dusa. Guys rero nuko ibyo munsi byari byifashe kabisa. Murakoze mwese abadukurikiye, abakurikiye Orviston, abakurikiye Fabulous. Dukora ubwiza bw'abantu muri kubibona nta bindi. Ikintu tugiye gukora rero ubu ngubu ngiye kugusezerera utahe ariko ubuzima bwawe turabukurikirana mu buzima bwa buri munsi. Ntabwo nzongera gutuma uba muri buriya buzima sibyo? Murakoze kandi ndabizi ko nawe wahindutse ubu ngubu ntabwo ukiri wa wundi sibyo? Murakoze ndashimira Orviston kubw'ibintu ankoreye na Fabulous King. Ikindi bantu bakurikira Orviston si imyenda gusa yanyambitse yangaburiye murabibonye. Ikindi yanamboneye ahantu ho kuba, ahantu ibintu byo kurara ku mihanda. Ubu ngubu nanjye ngiye kuba umuntu usobanutse kandi umutima wo gufasha ngiye kuwukwigiraho. Nanjye ntabwo nzongera guca ku muntu niyo yaba ari makeya nzagerageza mufasha uko nshoboye. Murakoze. Nakagaruka